Muraho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru hakaba haza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa gatandatu igikorwa cyo gukingira COVID-19 cyakomeje aho mu mujyi wa Kigali hakingiwe ibyiciro bishya by'abanyarwanda bigizwe n'abarimu abakinnyi n'abahanzi ndetse n'abagororwa nawe umuyobozi ushinzwe ubukungu himari n'imishinga mu itorero rya ADPR Umuhoza Oreli akurikiranyweho ibyaha birindwi birimo kuba mu mitwe y'iterabwoba naho inzego z'umutekano zifatanyije n'abaturage bo mu karere ka Kayonza ziri gushakisha umugabo watemye mugenzi w'ukuguru n'ukuboko mu buryo bukomeye hanze y'u Rwanda Papa Francis yakoranye inama n'umwe mu bakuru bakomeye cyane ba Shia Islam ni ku munsi wa kabiri w'uruzinduko rwe muri Iraq ikaze mu makuru ku buryo burambuye inamakuru mugiye kugizweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze reka mbibutse kandi ko haya makuru yacu ushobora no kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na Twitter aho hose ni BTN TV Rwanda nyuma yaho ku munsi w'ejo kuwa gatanu tariki ya gatanu werurwa 2021 kumugaragaro igikorwa cyo gukingira COVID-19 gitangiye kuri uyu wa gatandatu iki gikorwa cyakomeje aho mu mujyi wa Kigali hakingiwe ibyiciro bishya by'abanyarwanda aho bigizwe n'abarimu abakinnyi n'abahanzi ndetse n'abagororwa Minisiteri y'uburezi yatangaje ko ibi biza gufasha gukomeza gukumira ubwandu mu bigo by'amashuri kuri ubu abarimu bagera ku 851 bakorera mu mashuri atandukanye mu turere tugize umujyi wa Kigali bari gukingirwa icyorezo cya COVID-19 iki gikorwa kikaba kiri kubera kuri Kigali Arena aho ni Remera muri aya masaha kandi abagororwa bageze mu zabukuru ndetse n'abafite uburwayi ndetse n'abacungagereza bo muri gereza ya Nyarugenge abo nabo bari gukingirwa icyorezo cya COVID-19 mu yandi makuru twabateguriye bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Kanombe aho ni mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali basabye ibyangombwa byo kuvugurura aho baba ndetse naho bakorera ngo kandi barabisabwe n'ubuyobozi baravuga ko amezi hamaze kuba 8 ngo batarahabwa icyemezo cyo kuvugurura ngo gitangwa n'umujyi wa Kigali naho umukozi ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali uwo ni Daniel Rukundo avuga ko ngo iyo usaba hujuje ibisabwa iki cyemezo kugihabwa bitarenga iminsi 20 Janvier Kamanzi Semigabo arakomeza n'inkuru uko buryo burambuye mu gihe abaturage bashishikarizwa gutura no gukora heza kandi ajyanye n'icyerekezo bamwe abaturage mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe baravuga ko basabwe n'ubuyobozi ko bavugura amazu yabo batuyemo kuko asa nabi ngo aho bahise bihutira gushaka abinjiriye ngo bafashemo ngo banasabirwe ibyangombwa byo gusana ngo none kuri ubu bamwe bamaze hagati y'amezi 5 n'8 ngo batarasubizwa bimaze igihe kinini twadekoje mu minsi amezi nk'7 n'8 tutarashyikirije bari batwandikiye batubwira ngo tuvugurure aya mazu yacu mbese ase neza nk'ayandi ariko nyuma ubu twahaye ibyangombwa twagufikisha katubwira ngo aracyategereje nta kindi twari kubaza kuko twari twatumye twari tumwizeye ko azabijyamo akabiduha nk'uko hari abandi yagiye abyakira ni amazu yacu ya mbere ariko tugashaka ko tuyagira nk'uko ayandi avuguruye hari benshi bavuguruye natwe twashaka rero kuvugurura ariko si twe twanabishakaga ni leta kuko baratwandikiye bati ayo mazu yanyu niyo asigaye arebeka nabi none mugerageze muyavuguruye ubwo rero natwe nibyo twari twakurikije tubiha uwo mugabo ajya kubidushakira nibwo tumaze kwakira iyo baruwa twabwiye twashatse umuntu uza ngo aturebere twese umutekinisiye araza araturebera agenzura amazu yacu arayapima gutyo ibyo byose arabirangiza turabimuha tumuha na avansi y'amafaranga iyo twari twumvikanyeho twamuhaye avansi nyuma rero turamwizera turategereza ngo tukizi ntabwo tukizi kuko twizeye umutekinisiye yajya kuturebera ntacyo yari yatubwira cyabuze
abari ku karere aho batubya ngombwa cyo kusana Bakomeza bavuga ko basaba akarere ka Kicukiro n'umujyi wa Kigali kuba kabibafashamo bagahabwa uburenganzira nabo bakavugurura bagatura heza akarere twagasabaga ngo kabidufashemo kugira ngo batazavuga ko twakererewe kuvugurura atari twe biturutse kubataduha ibyangombwa Umurongo wa telefone twavuganye na Daniel Rukundo umukozi ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali atubwira ko mu gihe umuturage yujuje ibisabwa byose icyemezo cye kitarenze iminsi 20 ataragihabwa ariko nimba hari na kesi y'umuntu ushobora kuba amaze amezi 8 uruhare ntabwo ruba ruri kuri twebwe uko twebwe icyo dukora ni ukumusubiza ku gihe iyo atanze umushinga icyo tumukorera ni ukumusubiza ku gihe niba ari ibintu bikoze neza tukamuruhusha iyo ari ibintu bidakoze neza hari ibintu byo gukosora tukamusobanurira ibyo agomba gukosora akongera akabikosora ntabwo bisobanuye ko niba bigari inshuro nyinshi ari byo biri butume tumuha icyangombwa kubera yuko bimaze igihe kinini abigarura tukongera tubimusubiza ubwo n'ubundi turakomeza tukamusubirishamo tubose ko tumubwira ngo tumuhamagara tukamukoresha inama tukamusobanurira turabikora ariko iby'amezi 8 ntabwo bibaho kuko nta mushinga ukimara iminsi 20 wapi ku bijyanye n'ubusabe bw'abasaba ibyangombwa byo gusana akomeza avuga ko ngo rimwe na rimwe abenjeniyeri bajya babigiramo uruhare mu kugira ngo bitinde ngo kuko rimwe na rimwe ngo hari igihe ngo babwirwa ibiburamo ngo bagatinza kubibageza ku bakiriya babo ngo ari naho izo ntandaro zo kuba bitinda zihera mu gihe umuturage abonye ko bitinze ngo nawe ubwe ngo yakwigira ngo ku biro by'umujyi wa Kigali ngo akabasha nayo gusobanurirwa birambuye Jean-Pierre Kamanzi Semigabo BTN TV mu mujyi wa Kigali Mugenzi wacu Janvier Kamanzi Semigabo tukiri mu makuru hari kuvugwa hirya no hino mu Rwanda umuyobozi ushinzwe ubukungu imari n'imishinga mu itorero rya ADPR ni Umuhoza Oreri akurikiranywe ibyaha 7 birimo kuba mu mitwe y'iterabwoba no gukoresha ibikangisho akaba ari mu maboko y'ubushinjacyaha Umuhoza Oreri w'imyaka 39 yabaye umuyobozi ushinzwe ubukungu imari n'imishinga mu itorero rya ADPR kuva mu mwaka wa 2017 akaba ariwe wasigaye mu bo bari kumwe muri biro nyobozi ya ADPR kuko abandi bakuyeho mu nshingano zabo na RGB kuwa kabiri z'ukwa 2020 kubera ibibazo by'imiyoborere mibi Umuvugizi w'ubushinjacyaha Nkusi Foste mu butumwa bugufi yemeje aya makuru avuga ko Umuhoza Oreri koko ari gukurikiranwa n'ubushinjacyaha bw'u Rwanda ariko hadakurikiranwe wenyine kuko ngo areganwa na bagenzi be bagera kuri 5 nubwo Foste Nkusi atatangaje abo bakurikiranwe hamwe na Umuhoza Oreri ari amakuru avuga ko muri abo 4 harimo Pasteur Karuranga Ephrem wabaye umuvugizi wa ADPR kuva muri 2017 kugeza 2020 akabamo Pasteur Karangwa John wabaye umuvugizi wa ADPR wungirije nawe kuva mu mwaka wa 2017 kugeza mu mwaka wa 2020 ibyaha biregwa Umuhoza Oreri harimo icyaha cyo kuba mu mitwe y'iterabwoba icyaha cyo gukoresha ibikangisho icyaha cyo kwiha ububasha mu mirimo itari ye icyaha cyo gufata icyemezo gishingiye kwitonesha ubushuti urwango ikimenyane cyangwa ikene wabo hari kandi icyaha cyo kunyereza umutungo icyaha cyo gukoresha nawe umutungo ufitiye rubanda kamaro ndetse n'icyaha cya 7 cyo kwihaha inyungu zinyuranyije n'amategeko Yeah.
muyandi makuru twabateguriye munyemere dukomereze mu ntara ya Majyaruguru abo bamwe mu baturage mu bice bitandukanye by'akarere ka Musanze bavuga ko mu gihe ubuyobozi bwa budafatiye ingamba n'ibihano bikomeye abajura n'abanyarugomo ngo bafatirwa mu cyuho nyuma bashyikirizwa inzego zibishinzwe zigahita zibarekura ngo abaturage baravuga ko hatagize igikorwa ngo bajye bafata abajura cyangwa se abandi banyarugomo ngo ubwabo bakabihanira n'inkuru ku buryo burambuye na mugenzi wacu Gaso Nirembere. Mu bihe bitandukanye bamwe mu baturage bo mu bice binyuranye byo mu karere ka Musanze ntibahwemye kugaragaza impungenge zikomeye ndetse n'ingaruka zituruka ku bikorwa by'ubujura bw'abayogoje hakiyongeraho n'ibikorwa by'urugomo rimwe na rimwe bihita n'ubuzima bw'abantu. Aba baturage baravuga ko ku bufatanye n'inzego z'ibanze bagerageza uko bashoboye bagatanga amakuru ndetse ngo benshi muri abo bagize banabi bagafatirwa mu cyuho abandi bagatabwa muri yombi ari nako bashyikirizwa inzego zishinzwe kubakurikirana. Cyakora ngo budakeye kabiri bahita barekurwa maze bakaza bigamba ku baturage baba batanzeho amakuru babwira ko bazabica. Inshuro nyinshi barafatwa bakajyanwa mu buyobozi bagahita babafungura iyo babarekuye hariya muri ribo baza bafite icyemezo cyo kwikiza uwabatanzeho amakuru turabibegereza mu gitondo bakagaruka kandi bakaza baguhigira bakubwira ko bashobora no kukwambura ubuzima rwose. Ubu twebwe dutanga amaraporo cyane ba midugudu ngo nitwe tugomba dusigaye tugiye gupfa bagomba kutwica kuko njyewe na nimugoroba umwe nahuye nawe arambwira ati wundi nimwe mutahiwe kujya tubice barabafata bakabajyana bakageza mu nzego z'umutekano bashira mu nzego z'umutekano we ahubwo arushwa no kugira ngo atahe bazamukurikiye ndetse bakanavuga ati dore twaje ugasanga bari kumuhigira. Kubera ko ngo ibibazo by'ubujura n'urugomo bisa naho byabarenze bamwe muri aba baturage baravuga ko mu gihe inzego zibishinzwe zaba zitafashe umwanzuro uhamye kuri abo bajura ndetse n'abandi banyarugomo bafatirwa mu cyuho aba baturage baravuga ko nubwo bitemewe ngo bashobora kujya babihanira. Turayisaba kuko baduha uburenganzira ufashwe twebwe abaturage tukamwihanira abamuhamye ntibakurikiranwe twabikora kubera kuko tumaze kuremba ubu bizagerageye bazamufatira mu cyo kwakunda cyo kuba ngo bamushikirize ubuyobozi bikarangira abaturage hajemo kwihanira ahubwo leta iduha uburenganzira tubihanire kuko bo barabafata bakugira bakagaruka ari naho hantu uzajya kubona ukabona ntabwo bongeye kuvuga ngo barajya kuri polisi umuntu yagufata iwawe diregite ugahita umwica kubera ko nta bundi butabazi abaturage bamaze kuremererwa ndetse ahubwo uretse ko twe tuba dukumira tuti munyereke mureke baba baranabitangiye ariko twewe ba midugudu tukabihagarika abaturage be kubwabo rwose ubuze ngo uriya niba mwice bamutera amabuye nawe uruhari agapfa burundu. Kuri ibi bibazo byose ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko kufatanya bw'abaturage n'inzego z'ubuyobozi ngo urugamba rwo gufata no guhana abo bagize banabi rukomeje kandi ko bakora bene ibyo byaha batazihanganirwa. Uyu ni Madame Nuwumune Myijanine umuyobozi w'akarere ka Musanze. Icyakozwe nuko abaturage turabashima cyane baradufashije abo bajura baba babazi bakaduha urutonde rw'abajura hanyuma bagatanga amakuru igikorwa iyo urutonde turarufite amakuru agatangwa ku gihe abantu barafatwa uburyo twafasha abantu benshi muri iyi minsi kandi n'ubundi turacyakomeza ari nayo mpamvu mbwira abo bajura ko bararya ari menge kuko inzego zose zarabahagurukiye tugomba gufasha abaturage kurinda ibintu byabo n'ubuzima bwabo ariko ndababwira ko bose inzego z'umutekano zirahari kandi ziyemeje gukora ibyo zigomba gukora kandi bagakora neza. Kuba aba baturage bavuga ko bashobora kujya bihanira abo bagizi ba nabi uyu muyobozi aravuga ko nta muturage wemerewe kwihanira kuko ngo nawe bishobora kumugiraho ingaruka dore ko ngo n'amategeko atabyemera. Abashaka kwihanira nagira ngo mbabwire ko amategeko atabyemera kwihanira ntabwo ari byo ntabwo byemewe n'amategeko kuko ashobora kuvuga ngo agiye kwihanira hanyuma nawe agahanwa ahubwo kugira ngo yihanire nibamufata n'ubundi baba bamvuga kugira ngo bamuhane baba bamushyikiriye ntibahita bamushyikiriza inzego zibishinzwe. Ibibazo by'ubujura buciye icyuho ndetse n'ubujura bwitwaje ikiboko hamwe n'ibibazo by'urugomo rimwe na rimwe bihita n'ubuzima bw'abantu ni bimwe mu byo aba baturage bo mu bice bitandukanye by'akarere ka Musanze bavuga ko bibahangayikishije kandi babangamiye cyane muri iyi minsi byumvikana ko inzego zibishinzwe zigifite umukuru wo guhangana no guca ibyo byaha ndetse n'ibindi bisa nabyo kuko ngo ari bimwe mu bibangamira ituze n'umudendezo by'abaturage bikanadindiza iterambere ryabo. Gaston Nirembere, BTN TV. Arakoze Gaston Nirembere munyemerere hayandi makuru twabateguriye tuyakomereze mu karere ka Kayonza aho inzego z'umutekano zifatanyije n'abaturage bo muri aka karere ka Kayonza ziri gushakisha umugabo watemye mugenzi we ukuguru n'ukuboko mu buryo bukomeye
inyuma yo kumushinja kumwahirira ubwatsi bugaburirwa inka. Ibi byabaye ku mugoroba kuri uyu wa gatanu umudugudu wa Kamuyenzi mu kagari k'Urugarama mu murenge wa Gahini mu karere ka Kayonza. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahini Rukeri Buga Joseph yatangaje ko uyu mugabo yatemye mugenzi we ngo yifashishije umuhoro yari afite. Yagize ati uwo mugabo yagiye kureba hahinga ubwatsi asanga babwibye, noneho hari undi yakekaga ko haba umwibajya kumureba. Agezeyo baratongana cyane birangira mutemye ku kuguru no ku kuboko mu buryo bukomeye cyane, ati yakoresheje umuhoro yari afite. Gitifu Rukeri Buga yakomeje avuga ko uyu mugabo hakimara gutema mugenzi we ngo yahise yiruka hakaburirwa irengero kurubaka bari gushakishwa n'inzego z'umutekano zifatanyije n'abaturage. Yakomeje agira ati ubutumwa duha abaturage ni ukwirinda kwihanira, niyagira ubona icyo atumvikana na mugenzi we bajye bagana inzego z'ubuyobozi zibafashe mu cyangwa bagana inkiko bareke kwihanira kuko bishobora kubakururira ibintu bibi cyane. Kuri ubu umugabo watemwe ukuguru n'ukuboko arwariye ku bitaro bya Gahini ni mu gihe uwamutemye we agishakishwa. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze uyihahire muri Iturize Ubeho Shop. Iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagura ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Gutsinda si we watekesheje iki kirungo cya sante, ni ukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni guhaha no kugurisha kuri njye ntibikiri ikibazo. Nakoreye mu rugo cyangwa ndi ku kazi, nigira ku rubuga ahupa.net nkahaha nkanagurisha ibyo nkeneye byose bikangiraho nk'umurabyo aho ndi hose mu gihugu. Ahupa irizewe kandi irihuta. Ahupa Store, experience speed delivery. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gito umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu.
naho ubumenyi ngiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma kuri ubuga wa@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788940664. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Komeje gukurikirana amakuru hano kuri BTN TV. Namakuru hari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda. Aya makuru kandi ushobora kuza kuyasanga kuri rubuga rwa YouTube naho ni BTN TV Rwanda. Tukiri hano mu gihugu cy'u Rwanda, Ministeri y'Ubuzima ku munsi w'ejo kuwa gatanu yatangaje ko umuntu umwe yahitanywe na coronavirus. Ni mu gihe mu bikorwa byo gukingira byatangiye n'ubundi ejo kuwa gatanu, abantu bagiye ku 75 n'abantu 56 bahawe urukingo. Muri rusange ibitaro 45 ndetse n'ibigo nderabuzima bisaga 500 nibyo byatangiwemo izi nkingo. Abakingiwe n'abakozi bo kwa muganga, abakuze cyane, abajyanama b'ubuzima, abapolisi n'abafite indwara zidakira zirimo umuvuduko w'amaraso, diyabete ndetse n'izindi. Mu bahawe urukingo harimo abagera ku 251 mu mujyi wa Kigali, 1,057 mu majyaruguru, 2,021 182 bo mu majyepfo, uburasirazuba bufite 2,072. Ni mu gihe uburengerazuba hakingiwe abagera ku 16,114. Itangazo risohoka buri munsi ryerekana uko icyorezo cya COVID-19 gihagaze. Minisante yatangaje ko umuntu umwe ari wahitanywe nacyo mu masaha 24. Umugabo w'imyaka 40 witabye Imana yari atuye mu mujyi wa Kigali, yatumye umubare w'amaze kwicwa na coronavirus mu gihugu ugera kuri 267. Mu bipimo bijya ku 4,534 kandi byafashwe hagaragaye abarwayi 92 bashya. Ibi byatumye umubare w'amaze kwandura bose ungana n'2,194,026. Umubare w'amaze gusezererwa kwa muganga nawo wiyongeraho 69, abo bageze ku 17,751. Abo bose ni abamaze gukira. Kuri abarwaye ni 418,000. Ni mu gihe abagera kuri 11 barembye, ndetse ibipimo bimaze gufatwa guhera muri Werurwe 2020 birangana na 1,000,000. Ibipimo 29,447. Nubwo ariko abaturarwanda batangiye gukingirwa, bakomeza kugirwa inama yo gukomeza kwirinda ndetse no kubahiriza amabwiriza yashyizweho n'inzego z'ubuzima. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda. Papa Francis yakoranye inama n'umwe mu bakuru bakomeye ba Islam Shia. Ni ku munsi wa kabiri w'uruzinduko rwe muri Iraq rwanditse amateka. Ibiro bya Grand Ayatollah al-Sistani hukuriye abayisilamu b'abashiya babarirwa muri za miliyoni byatangaje ko ibiganiro byabo byibanze ku mahoro. Uwo Ayatollah yakiriye umushyitsi we mu rugo rwe ruri mu mujyi nyobokamana wa Najaf. Uru ni rwo ruzinduko rwa mbere Papa Francis akoreye mu mahanga kuva iki cyorezo cya coronavirus cyatangira, rukaba hari na rwo ruzinduko rwa mbere na mbere Papa akoreye muri Iraq. Mu biganiro byabo byamaze iminota irenga 50, Grand Ayatollah Sistani yemeje guhangayika kwe ko abaturage b'abakristo bakwiye kubaho nk'abandi banyayirake bose mu mahoro ndetse no mu mutekano, ngo kandi hubahirizwa uburenganzira bwabo bwose buteganywa n'itegeko nshinga. Banyamuke b'abakristo bo muri Iraq bamaze igihe bibasirwa n'inkubiri z'ibikorwa by'urugomo kuva mu mwaka 2003 ubwo ingabo z'amahanga ziyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagabaga ibitero kuri Iraq. Papa Francis azanasura kandi umujyi ufite amateka maremare wa Ul, aho umuhanuzi Abraham uyugarukwaho cyane muri Islamu mu madini ya Gikristo ndetse na Judaisme bikekwa ko hariho yavukiye.
abashinzwe umutekano ba Iraq bagera hafi ku 10,000 nibo bari gucungira umutekano Papa Francis muri uruzinduko rwe ni mu gihe n'amasaha y'umukwabu yashyizweho mu kugabanya ikwirakwira ry'ubwandu bwa coronavirus. Amakuru avuga ko imitwe imwe n'imwe y'intagondwa zo mu Bashia bidashyigikiye urwo ruzinduko ngo aho babona ari nko kwivanga kw'ibihugu by'i Burayi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bijyanye n'ubuzima bw'igihugu cya Iraq. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Eka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma. Eka mbibutse ko indi gahunda y'amakuru hari ku isaha ya 12 z'umugoroba ndetse ku isaha ya 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Sinasoza kandi nabibukije ingamba zashyizweho urwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 nyaboneka yaba abaturarwanda n'abatuye muri Afurika no ku isi muri rusange. Turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho cyane cyane dukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, twambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru, ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukomeze mugire weekend nziza.